by'iwacu. Ese iwacu bikora biti? Iwacu bikora gute? Iwanyu mbese mwe bikora biti? Uyu munsi nje kubigisha ikintu kijyanye n'umutwe. Harimo abantu bakunda kurwaragurika cyane, umutwe ukabarya, ukabarya biteye ubwoba, akanywa utunini tw'umutwe bikanga pe. Twebwe umutwe tugiye kwiga ni umutwe w'umutererano. Kuba wicaye, hari ukuntu uri nko mu rugo cyangwa uri ahandi hantu, ukumva umutwe ugufasha uburyo bw'amarabiranya, umutwe ukazamo imisonga myinshi, umutwe ugahondagura, umutwe ukumva birakurenze pe. Uyu munsi ni umuti nje kubazanira, ariko ngiye kubasobanurira umutwe uwo ariwo tugiye kubavura, cyangwa umuti dushaka kwikora w'umutwe. Umuti njye narawukoresheje kenshi, nkunda no kuwukoresha iyo umutwe wandiye. Ushobora kuba ari undi muntu witinyira ibinini by'umutwe, uwo muntu wawe wamukorera uyu muti, nabonye ugerageza ukora pe, urakora. Umutwe tugiye gufashanya, umutwe uri amoko menshi. Hari umutwe uhondagura ukazamo n'amaso, amaso nta n'ikindi kibazo pe. Warisuzumije kwa muganga, buriya byuma byo kwa muganga biradufasha icyo umutwe ufite, kandi uwo umutwe wawe ukurembeje. Uwo mutwe ukakurya mu mpande, mu misaya, uwo muti ndaje mubazanire. Hari undi mutwe uhondahonda uturutse mu matwi ukazana imbere, hari undi mutwe ukurira inyuma, hari undi mutwe ukurira mu gihorihori hejuru. Iyo mitwe rero yose ngiye kubafashamo umuti n'umutwe umwe, nubwo yose ari imitwe ariko biba bitandukanye bitewe n'aho bihondera. Uyu muti uvura wa mutwe uhondahonda ukaza mu maso, hano mu gahanga, cyangwa ugakubitira mu misaya. Uwo mutwe ukazamo n'umuriro, umuriro mwinshi. Muntu wanjye, nimba ugerageza kunywa utunini ukumva ntabwo biri kugenda nk'uko bisanzwe, amaso yakuba, uwo mutwe akenshi aba ari umutererano. Iyo basanze kwa muganga nta kindi kibazo kirimo, mujye mugerageza uyu muti, nabonye ari mwiza nawo. Bo n'indi miti myinshi irahari y'imitwe, ariko uyu munsi nawahitiyemo. Hari agati ngo bashoreza kumwitsamuzo, hari undi muti bakoresha, mbese ni myinshi bakunda gukoresha mu buryo bwo kwisiga utiriwe unywa. Rero iki ni igitunguru, murakibona, kino ni igitunguru, rino ni ikara, uyu ni umunyu w'amabuye, murabona uyu ni umunyu w'amabuye nyine, ariko ugomba gukoresha n'undi munyu w'iwawe nyine, nta kibazo. Biriya bindi byo nta kibazo. Noneho kuko uyu muti ukora, ufata kino gitunguru, nanjye ngiye kuwukoresha buriya mu kanya, kino gitunguru urakibona. Iyi miti tubarangira ni igihe kwa muganga ubona byananiranye, cyangwa umutwe wagufata ari ubona pe, kuko ukabona mu mutwe w'amadayimoni w'umutererano, niyo tuvura, niyo tubafasha. Kwa muganga bagasanga nta kibazo ufite cy'umutwe kandi umerewe nabi. Ufatira ikara rero, ufata rino kara, ugafata kino gitunguru, hariho ushobora kukirapa cyangwa ukagisekura, ugafata n'iri kara, iri kara ni ryo mu nzu iwawe, aya ngaya tugura ku isoko, n'iri ngiri naryo ni ikara, warangiza ukabihondana mu misaya na hano mu gahanga, ariko ukaza no mu maso, amaso akakurya cyane. Wamara kubihondana bihita byivanga, byamara kwivanga ugafata bya bintu wasekuye byamaze kwivanga, ugasiga mu gahanga no mu misaya n'ahantu hose wumva ahantu ku mutwe hose bikurya. Ushobora kuba ufite za menshi zawe, ushobora kuba ufite umusatsi wawe wenda utashaka kuwukoraho, uyu muti nzi ko ugerageza mu kuvura umutwe. Noneho ushaka kuvura n'aya maso yawe amwe ubyiringira, ushobora kongeramo umunyu w'amabuye cyangwa umunyu ufite mu rugo, uyu nguyu mubona, uyu nguyu. Warangiza ukakaraba mu mutwe, karaba mu mutwe, numara gukaraba mu mutwe ukarabe n'amaso, wumva byose biragendana. Nubikora mu minota itarengeje 10 cyangwa 5, hagati y'iyo ngiyo n'iminota 20 cyangwa 30, icyo gihe umutwe wawe uhita woroherwa. Bantu banjye, hariho abantu bigendera bakisomera, bakareba gutyo gusa. Iyi miti ni ibintu mbese bikora bite nyine, bikora gute iwacu? Ntubice amazi. Ntabwo ari ukuza aha ngaha ngo kuri kamera ngo twishimishe. Imbere yaho hari indi miti tugiye kubazanira, nayo ijya ibintu biri imbere byinshi byiza kandi bizadufasha muri sosiyete yacu. Mukomeze mubane nanjye. Abantu bari gukora subscribe, gukora share, bari ku ma comment, mbese murakoze cyane, ndabashimiye. Turi kumwe, Imana ibarinde kandi ibahe umutuzo n'umunezero, ibahe umugisha, ibagure muri byose. Ikibazo ufite umpamagare cyangwa unyandikire. Murakoze cyane, dukomeze kubana namwe n'Imana ikomeze igende. Murakoze.